Nagira ngo nongere mbasuhuze. Ni kuri MSI Farms TV. Turi mu murima nk'ibisanzwe. Ni ku mugoroba. Hari gahunda igihugu cyacu kirimo guteza imbere yo guteza imbere ubukerarugendo bushingiye ku buhinzi. Nk'uko bimaze kubimenyera dufata iya mbere. Nagira ngo dutemberane muri iyi mirima yacu. Maze wirebere niba nawe utazaza gushaka icyororo cy'ingurube ariko ukabanza no gutembera mu mirima. Ubu ngubu twarasaruye kugira ngo murabibona n'ibitsinsi by'ibigori. Imirima irahinze indi twarayiraje kubera ko nabyo ni isomo tuzaganiraho ikindi gihe. Ariko reka mbabaze inyuma yanjye urareba ikiyaga cya Muhazi ariyo reba imisozi myiza ariko mwazaje mukadutemberera. Turimo turaganira twibaza ngo ni gute twatera imbere ariko ntihagire usigara inyuma. Ese byakunda? Yee, hari ubushake n'ubushobozi ntabwo bubura. Uyu munsi ndagutembereza mu murima. Uyu munsi ndashaka ko nawe uzahaguruka uza n'umwana arebe watameroni, arebe imibyare, arebe ibigori. Umunsi COVID izabagejeje make rero amashuri n'andi matsinda y'abantu bashaka gutemberera hano. Muduhamagare mutugane kugira ngo duteze imbere ubukerarugendo bushingiye ku buhinzi. Ntabwo bisaba ibintu byinshi. N'ubundi ni imirima irahari hano. Urabona dufite ubwatsi bwo kugaburira amatungo. Dufite turimo turatera n'insina. Reka mbatembereze mu rutoki gatoya kugira ngo duhuze gato bwa bworozi bwacu dusanze tumenyereye. N'ubuhinzi. Ibigori mwarabibonye mu mavideo yashize. Turimo turatera imbuto. Ngiye nzerekana. Hari ibiti bya avoka bikiri bitoya. Iyi itaweho irasasiye. Yagira ngo ifate kugira ngo ubutaha uzajya usarure ka avoka wirire. Kumirwanya suri tugomba gutera icyatsi kugira ngo abona ko asa n'ahanamye amazi natemba icyatsi cyadufasha kikayafata kandi amazi ubwatsi nabwo bukaba ubwatsi bw'amatungo cyane cyane inka. Ndabizi mwese mwikundira kureba ingurube ariko ubworozi bw'ingurube nibyo bukorwa bujyanye n'ubuhinzi ntabwo bisigana. Imyembe nayo twarayiteye ngiyi ndabizi ukuntu mama uyishaka ku isoko ubutaha uzagiza usange umwembe umeze neza hanyuma udusure unasarureho ujyane mu rugo ushyira abana cyangwa nawe urebe ukuntu wayirya ukamererwa neza kurusha. Uyu munsi nahisemo kubaganiriza ntahereye mu kiraro. Nahisemo kubaganiriza mpereye hanze y'ikiraro ariko ninjira mu kiraro. Izi nsina nimuzitegereze. Ese nawe ujye ugira igitekerezo cyo gutera insina? Birashoboka. Dore insina uracukura umwobo ukaba ushobora kuba ufite nka metero z'ubutambike kuva hano kugera hariya nka 80 n'ubujyakuzimu bwa santimetero navuze santimetero 80 cyangwa metero yuzuye n'ubujyakuzimu bwa metero cyangwa se hagati ya 60 na metero imwe. Ariko urabona uyu mwobo ni ukuvuga ngo iyo amazi aje yose yirondoreramo hano. Ifumbire igiyemo ntabwo ishobora gutemba. Hanyuma iyi nsina igashisha. Ariko hagati murabona ko tugiye dufitemo umwanya. Kuko hagati y'iyi nsina n'indi metero imwe, ebyiri, eshatu kugeza kuri enye. Ariko hagati murabona ko tugiye dusimo uyu mwanya. Uyu mwanya rero urabona ko twagiye tuwuteramo inyanya. Nitugera hepfo turabibona neza. Uru ni rutoya reka tugere ku rwo bateye imbere. None urebe na za nyanya bateye. Ni ukuvuga iki? Mu gihe tuzaba dutegereje ko uru rutoki rwakwihana bwa mbere rwakwera igitoki cya mbere tuzaba tumaze gusarura izi nyanya. Noneho usangiye amafaranga twagiye dukoresha mu bakozi tuyagaruje ku nyanya hanyuma tukabasha no kugira uburyo bwo gukomeza kwita ku rutoki rwacu mu gihe rutarera. Aha rero turimo turakoresha ya maganga n'ifumbire bivuye mu bworozi bw'ingurube
tukabigarura tukabishyira ku nsina zacu hanyuma insina zamara kuzamuka urabona nk'ingi turakana kaje ngaka kambere kaje uri ukuvuga ngo nitujya kwagura ntabwo tuzaba dukeneye kugura ntabwo tuzaba dukeneye ngaka ntabwo tuzaba dukeneye kugura izindi nsina ahubwo tuzajya twagura dukoresheje insina zacu ubona nk'iki cyo gifite abana babiri insina izamutse rero icyo dukora ni iki tuvanaho umwana umwe tukajya kuwutera noneho insina ikazamukana n'umwana wayo wa kabiri tukagenda ubakuraho usigaza umwe umukuru n'umuto umukuru n'umuto uwo mukuru akera mbere ikajya kugera nk'umwaka cyane bwa mbere hanyuma ifite n'undi mwana byakuranye undi mutoya urabona ko minsi mike rero no kubahereza n'imbuto ijyanye na imbuto icyonko icyororo ku ngurube tubahereza n'imbuto nziza ku bijyanye n'insina kugira ngo urutoki rwacu rutazacika hepfo narimo kubereka noneho biragaragara urabona inyanya zacu zakuze zitangiye no kuzana ibitumbwe ibi hano ibitumbwe byatangiye kuza ni ukuvuga nitangira gusarura kuri izi nyanya urabona umurongo wabona umurongo urakomeza hirya hano harimo insina zigera kuri 300 harimo morogoma hakabamo n'injagi ndetse hakabamo n'insina 50 zizaduha za kamara zizaduha imineke nibitegereza rero ubu nidusaruramo izi nyanya hagati dushobora gushyiramo nk'ikinyomoro ko birajyana ikintu ushaka kuvuga ni ukuvuga ngo ushobora gufata ubutaka bwawe ugatera insina yawe insina ukubahiriza ushobora gufata 4:3:4 hahandi hagati ya wa mwanya usigayemo hagati ukawugira gute ukawuteramo ikindi gihingwa icyo gihe kandi urabona bibereye n'ijisho no kwatembera biraryoshye bwabyo ariko insina yawe ukayisasira kugira ngo ubutaka buhore buhehereye ni ingenzi cyane kandi insina ukayiha umwanya utazura kugira ngo ifumbire igumemo ndetse n'amazi yagiyemo nayo agumemo ni ingenzi rero tukaba dufite ingurube yacu tukaba dufite ubutaka buhinzemo ibihingwa bitandukanye tukaba dufite n'igitoki kuko kimaze kugaragara ko ari nk'ikiryo twikundira ku meza yacu nk'abanyarwanda ariko tukagira insina twavanaho n'imbuto kugira izirana na kirabiranye nuko ya maganga ahagije amaganga ari mu biraro hepfo ingurube zirayaganga agatemba kajya hepfo mu bitembo byayo byabugenewe hanyuma tukagaruramo hano dukoresheje moteri utana byo tuzabibereka akase ni kari gakenewe ntabwo ari ngombwa ko tugatindaho ubwo butanuza ufite gahunda yo gutera urutoki nabwo uzaturebe ikaze rero muri Master Seed Institute ariko ikaze kuri MSI Farms TV ariko ubu noneho ntimukwiye kujya mudufasha natwe mukabisangiza n'abandi bakora share nka kwa kundi bavuga cyangwa gusangiza mugakora subscribe kugira ngo aya masomo akugereho mukanabireba kuko harimo ubwenge twiyemeje kubaha ariko natwe ni ukuvuga ngo dufata duhe hari ibyo tuba twize tukabigerageza bigakunda byamara gukunda tukabishyira kuri iyi YouTube channel yacu hanyuma mukabireba ugafatamo icyo wumva cyakugirira akamaro ukaduhamagara ngiye ubabwira nitwa NEPO telefone yanjye murayibona hasi kuri ekara nimuze dufatanye icyuzi tugisangire icyo tuzi tukigusangize hanyuma twese turyoherwe no gutera imbere bivuye mu murima kandi amasomo duhererwa mu murima ese witeguye gute guteganyiriza amatungo yawe nibyo tugeze mu kwezi kwa 4 ariko mata nyuma y'igicurasi
kameneje izuba rya ryaje ese witeguye gute kurengera amatungo yawe dufite icyo nakwita nk'agashya tutaremye ariko dukora hano green fodder cyangwa se hydroponic systems niki no buryo ukoresha grains cyangwa se impeke shaka kuba ari impeke zingano shaka kuba ari impeke z'ibigori shaka kuba ari impeke z'amasaka ibyo reka mvuge kuko ibyo biboneka hano iwacu ko ari nibindi ushaka kwifashisha ubu no buryo bigaragaye ko abahanga babwifashisha mu gukora ubwatsi bw'amatungo ndavuga inka kugaburira ingurube ushaka kugaburira inkwavu ushaka kugaburira inkoko ushaka no kugaburira ihene ndetse n'andi matungo kuki twatekerereje green fodder no kubera yuko iwacu cyane cyane mu ntara y'Iburasirazuba ariko no mu Rwanda muri rusange mu gihe cy'izuba ndavuga mu gihe cya gihe mu kwezi kwa gatandatu kwa karindwi kwa munani kwa cyenda ndetse n'andi mezi ajyabamo izuba usanga cyane cyane nka hano mu ntara y'Iburasirazuba bibutse ko duherereye mu karere ka Gatsibo murenge wa Murambi akagari ka Rwankuba ariko iyo ugiye hepfo gato mu karere ka Nyagatare ukajya hirya gato mu karere ka Kayonza mu mirenge imwe n'imwe sakirehe ndetse no mu bindi bice byegereye Akagera hari igihe ugira gutyo ukabugesera ukabona amapfa yatera amatungo yacu agahungabana cyane cyane turebe nk'hano muri za Modo Village ese iyo tumaze gutuza abantu tukazana n'inka cyane cyane biraro bigari se ziriya nka zacu zirya iki iyo tudafite amahegitari yo guteraho ubwatsi igisubizo ni green fodder se green fodder twayikora gute ariko green fodder ni nyivuga reka mbereke izi ni ingano tera ubwatsi ngudo ubwatsi bumaze iminsi itanu gusa ku munsi wa gatandatu n'uwa karindwi iwaterura ukajya kugabura kandi urabona bikoze mu buryo buciriritse twifashije kimwe cya kabiri cy'ijerekani hakoze ushobora no gukoresha ibati riri otoporta hanyuma dore ubwatsi do bwarabaye ubu do ugaterura nkahita njyana mu kiraro inka yanjye inkoko yanjye ingurube yanjye ikarya ariko cyane cyane inka kubera ko nizikuraho guhungana n'ihungabana bitewe n'izuba rizakaho zikabura ubwatsi kubera yuko ahenshi batu ziri ku misozi ubwatsi bwacu bwagize gute bwaracitse wowe mworozi rero dore ibanga giri duhamagare kuri iyo nimero ubona hasi yanitwa NEPO duhamagare hanyuma tugufashe kugukorera green fodder hariya iwawe kuri farm ntabwo bihenze nko kubona amatungo yawe yishwe n'inzara duhamagare tuzakubwira tukwigishe uko bikorwa ubwatsi rwose ubu ngubu ureba bumaze iminsi icyenda gusa izi ni ingano ariko ushobora no kwifashisha ibigori uti bigenda gute rero ntabwo twebwe tw'imana amakuru turasangira reka nkubwire ngo wowe ushatse kubyikorera ku rugero rutoya wabigenza gute aha ibi ni ibigori dufashe iyi ndobo yacu dushyizemo ibigori dushyizemo ingano tukazironga tukareba yuko shyiramo amazi kugira ngo tuyongerere ubushobozi bwo kumera kandi kumera vuba cyangwa se the power of germination cyangwa pouvoir de germination kubumva igifaransa noneho twarangiza tukanyuma amasahane tubavuze ko yashize amasahane tukayeneka muri ya ndobo yacu tugapfundikira ifite umunwa uyu hano twarangiza tugatereka nyuma y'amasaha 48 yabyatangiye kumera hanyuma iyo bimaze kumera
uratera ushaka kubitera nko kwibati hano habona nk'ibigori byacu imaze iminsi ibiri do imaze iminsi ibiri tirenge ibito byatangiye kumera iyo byatangiye kumera rero nyuma y'iminsi irindwi nta kindi kiba gisigaye ni uguterura ukajyana hehe mu matungo tukajya kugabura impamvu ngarutse kuri iki kiganiro nagira ngo dutekereze gatoya hari umuntu nk'ayo w'urubyiruko wicaye hariya utari kubunakora iki ndavuga mu rwego rwa business rwose bunakora iki nabigenza ubwo wateye intambwe ukaza hano tukakwigisha uyu mushinga ukagenda ukareba hariya kuri za milk collection center ugahura n'aborozi ukabigisha gukora ubwatsi bukozwe mu minsi irindwi gusa ni gukora ubwatsi nicyo kintu nabonye gisaba igishoro gicye gishoboka ariko ushobora no kubikora ku rwego hejuru ugagura nk'amakontineri agura za miliyoni 40 ukayizana hano ukaba wagaburira inka 60,000 nayo ukoresha ya kontineri yawe utiriwe ugira ahantu na hamwe ufite urwuri ubu rero ikintu tugiye kubasezeranya ni uko mu kwezi kwa gatandatu cyagiye abandi batinya gutangira ubworozi bw'inka nibwo tuzazana inka hano kandi tuzazigarurira tuzikoresheje iyi green fodder inka irashisha ikongera umukamo kandi ikabona intungamubiri z'ibanze kuko ubwatsi tubugabura bukiri butoya cyane intungamubiri zitaratakara ndagira ngo rero mwebwe bakunzi ba MSI Farms TV basabe ko twavana amaboko mu mifuka tugakora ariko ushobora no kuba udafite ubumenyi buhagije twebwe turiteguye kuko waza tukaganira hako nuza nawe bakakubwira bati wenda gira icyo utanga kugira ngo iyi farm irambe ntabwo ari gihambaye ariko ujye ugira icyo ushyizeho cyangwa se uvuge uti ngewe ndakora share muri subscribe nabyo nta kibazo kuko ubimenyekanishije nagira ngo rero nkangurire cyane cyane urubyiruko abadamu iyo rwose abadamu mwabishobora kandi byavamo umushinga w'igitangaza ukajya wicara hariyo ukagaburira inka z'abandi izo nka zikagutunga ukabona n'amafaranga ubutaha icyo mbasezeranije ni uko hano tuzaba dufite inka abereka uko zibirya ariko ngiye kubereka ukuntu ingurube ishaka kubirya tuzaba dufite n'inkwavu igice cyo hepfo twubatse hano iki ngiki cyose ni igice twageneye inkwavu tugiye gushyira hasigaye gusa gushyiramo udutanda twazo hanyuma ubutaha nazo tuzazibaganirizaho impamvu ntabwo ari uko dukunda amatungo magufi gusa ahubwo intego y'ifamu yacu turimo turatekerereza ni gute mfite amafaranga make mfite amafaranga aciriritse nshobora kuyashora kandi agahindura ubuzima bwanjye ubwo buzima rero ntabwo byahinduka tutabashe kukwerekera uko bikorwa aha rero uzajyuza ni ishuri ryo mu murima ryigishiriza mu murima utashobora kwigamo wambaye costume ahubwo wiga ukora ngiye kubaha urugero rworoshye uyu mucaca dore rubyiruko uzi ko nshaka gufata uyu mucaca uyu wonyine nkagenda nkajya hafi y'umuntu ufite naho natira ubutaka hafi y'umuntu ufite famu y'inka uyu mucaca nawutera igihe cy'amezi abiri gusa uba wafashe wabaye nk'igihuru iyi ni imbuto caca bita kikuyu narangiza nabyo bikamviramo business ariko mujye mumenya kuganira n'abantu bafite ibibazo niba umuntu afite inka nk'icumi cyangwa 20 kandi ahora mu biro adafite umwanya wo kujya kuzireba kandi akunda kuzibona zibyibushye hanyuma nawe ukaba ufite umwanya n'akazi ufite kandi ufite agasambu k'umukecuru nashatse w'agace gato se ateraho uyu mucaca nkajya nzinga imiba nkagemura kuri ya famu ntibashakaho 10,000 cyangwa 20 ngo sinaba ntangiye kwinjiza kandi nta gishoro gikomeye natanze ni ukuvuga ngo muri farming
ibijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi harimo abantu batangiye bafite inka bafite inkoko bafite ingurube hakuba kafite ikibazo cy'ibiryo abo bantu rero ngiye ndurubyiruko ngiye n'umumama nta nanjye najya mbajya iruhande nkareba ibibazo bafite nano narangiza nkakora agashinga gatoya simba urugero rw'umucaca siko abantu basaba amahanda wa leta ukabitera ku ruhande tere urugero reka mbahe uko twabiteye hano hano hari umukoki ujyamo amazi guido anje dufata icyatsi cy'icyo turatera kuviriya kugeza none se uratekereza yuko ufite inka nk'ebyiri cyangwa eshatu ubu nambonye ubwatsi buzigaburira sinambonye agashinga se nimureke dutekereze cyane dukoresha ubwenge bwa imana yaduhaye no dukoresha ubwenge imana yaduhaye byanze bikunze tuzivana mu bukene ntago ngiye nkubwira ibitangaza nkwereka ibishoboka nagerageje ariko nawe uramutse ubigerageje bishobora kugukundira ukabivanamo umushinga kaho rero uzaza ryari watukwerekere kuya tushyize mu kibuga cyawe ikaze kuri MSI Farms TV dusangira ubwenge tuvanamo ku mufuka hanyuma tugere ku bukire cyerekezo 50 kirihuta 2022 yarihuse ako 2050 yo ni nko kugacuri nko kumanuka kugacuri ese ufite degree wabuze icyo waheraho kuri iri Kigali ngwino tufatanye natwe twanyuzemo ariko nuza tuca kukwereka iby'ibanze bitagoye ubundi umupira tukawushyira mu ruhande rwawe wakwemera byanze bikunze byagira icyo bigufasha ntabwo cyo tuganira ari ubworozi bw'ingurube gusa cyo tuganira ni cyahindura ubuzima bwacu twifashishije farming cyangwa se ubuhinzi n'ubworozi baravuga barokore ngo abemeye nibaze nawe nubishaka uzaze tuganire kandi ndabizi yuko njye nawe hari ikintu tuzageraho ukabona ugize icyo utangiye urakoze cyane uryoherwa no kureba MSI Farms TV.